Mwongeye kwirirwa nshuti bavandimwe, tuje kureba umugani ugira uti byasubiye irudubi. Ese ni ibiki? Turaje turebe iby'uyu mugani. Uyu mugani Abanyarwanda baca bagira bati byasubiye irudubi cyangwa se byisubiye irudubi, bawuca iyo babonye umuntu usubiye mu kaga cyangwa se asubiye mu bukene yari yaramaze kuzanzamuka, cyangwa se ugasanga ni umuntu warwaye indwara ikamugera kure hanyuma agakira, nyuma indwara ikamugarukana, nibwo bagira bati byasubiye irudubi. Umugani wakomotse kuri Karengera ka Matabaro ya Bamporiki w'irudubi. Uwo mugabo rero akaba yaratuye Inyange ya Budaha, aho ni muri Kibuye. Ibyo bikaba byarabaye ahagana mu mwaka w'1500. Umugani wongera kwaduka ku mugabo witwaga Muniga Ntama w'Inyaruhengeri, aho ni Kawangire mu Buganza bwa ruguru. Aho rero ni ahagana mu mwaka w'1900. Duhereye ku buryo bwa mbere rero, ngo uwo mugabo witwa Karengera ka Matabaro yabayeho ku ngoma ya Yuhi Gahima. Bari barabanye rero ku Karambo ka Rukore, aho ni muri Byumba, ngo barabunda barabundukana. Bamaze kubunduka bagiye ku mugaragaro, Gahima aramutonesha cyane. Karengera yari yarabanje gutoneshwa na Matama ngo kuko yari umutasi we. Ngo yajyaga amwoherereza ibwami akajya kumwumvira amagambo no kumutatira uko Nyirahondi Shetsa ameranye na Mibambwe, kuko ngo yashoboraga kuko akeka ko ibyo Mibambwe amwoherereza ari ukumushuka, kubera ko we yari umunyamahangakazi kandi akaba yari afite akana gato k'agahungu ka bucura bwa Mibambwe. Naho rero Nyirahondi we akaba yari igikomangoma, Hondi yari afite abana benshi, akagira abasore harimo Hondi wakekaga kuba ari uzaba umwami akazungura ingoma ya se. Nicyo cyatumaga Matama yikeka ko bamubeshya, ashyiraho Karengera ngo amubere ingenza. Yari n'umugabo wabo rero. Ibyo bituma na Mibambwe akunda Karengera kuko abona ari we nyina amutumaho. Nuko ngo akamutegeka no kuzamuhaka neza hanyuma akazamukiza. Matama na Gahima bamaze kwima begurira Karengera ubudaha bwose, yimuka mu gikombe cya Rudubi aho se na sekuru bari batuye. Atura kuri Nyange, aratona ibwami, atambutsa n'abandi Banyarwanda bose bariho icyo gihe. Haciyeho iminsi Gahima arwara amaso amutindaho, ariko Mpande ya Rusanga w'icyotamakara cy'Ibuhanga ayamuvura mu by'ubwiru. Amaze gukira, abapfumu n'abiru bavuga ko yari yayatewe n'abakuru ba bene wabo ba Nyirahondi bapfuye baguye ku rugamba rwo kurwanira ingoma yawo. Baraguriza uzajya baterekera. Bamaze kwemeza bemeza Karengera kuko bavaga indimwe. Ibwami ntibashoboraga guterekera uwaba bazize, bashakaga umuntu muri bene wabo akaba ari uzajya umuterekera. Karengera rero bamutegeka kuzajya ajya kubaterekerera bene wabo ba Mibambwe na ba Nyirahondi bapfuye bazize kurwanira ingoma. Nuko bakamuha inka n'ibindi by'imiterekero ajyana i Remera ry'Abaforongo. Aho rero niho baterekererwaga. Kuva ubwo akajya ajyayo akabaterekera. Hashize iminsi ajya guterekera, nawe afatwa n'indwara y'amaso ndetse apfusha n'abana. Araguje bamuragurira ko ari bene Nyirahondi azize kuko ahora mu mararo yabo abaterekera. Abapfumu bamuha intsinzi yuko yabyerekezaho, ahubwo ntajya abyerekeza ibwami. Ariko akibuka yuko yabitumwe n'ibwami, ati nimbikora bizankururira ishyano. Nuko aragenda atangira kujya baterekera, ariko abyiyerekejeho. Abanzi be nabo bajyanaga guterekera baba babonye inzira yo kumurega, bavuga ko atagiterekerera ibwami ahubwo yiterekerera ku giti cye. Ibwami babyumvise bashyiraho ingenza zo kumumenya yuko ibyo bintu ari imvaho. Ziramusanga ziramukeza zimuhakwaho, mbese zimujya mu nda zisanga zimuhamya ibyo bamurega. Ariko rero nawe akabikenga. Ibwami bashaka kumutanga baratinya, kuko ngo batinyaga ko imiterekero n'amazimu byabagarukaho. Nibwo bemeje rero kumunyaga. Nuko bamunyaga ubudaha babwegurira Binega bya Rubasha w'umwene Bwimba. Karengera yimuka Inyange asubira mu matongo yabo, arahakenera n'abana be batangira kwicwa n'ubworo kuko ibwami bari baratanze umutungo we wose ndetse baramunyaga. Kuva ubwo rero Mu Rwanda babona umuntu ucumuye cyangwa se agasubira mu kaga bati yisubije irudubi, niwe wizize. Ubwo rero baba bamugereranya na Karengera ka Matabaro basenyeye kuri Nyange agasubira irudubi mu matongo y'abasekuruza be. Rubanda bavuga ko ariwe wizize kuko ngo aho kuraguriza ibwami yiragurizaga ku giti cye. Nk'uko twabibonye haruguru rero, hari ubundi buryo bwa kabiri buvugwaho imvano cyangwa se ikirari cy'uyu mugani. Turaje rero turebere hamwe uburyo bwa kabiri buvugwa kuri uyu mugani bwaturutse ku mugabo witwaga Munigantama. Turaje tubirebe, turebe imvano, turebe ikirari cy'uyu mugani mu buryo bwa kabiri. Gusubira irudubi byo kuri Munigantama w'Ikabangire, nyina Nyiramuhenda yari umuja wo kwa Nyiramavugo Nyiramongi, nyina wa Rwogera. Dore ko kera rero abana b'abaja bitirirwaga ba nyina kuko aribo bamenyekanagaho. Urugero ni nkaba Sezikeye wa Nyiramivumbi, Rwagacuzi rwa Nyirabuhunde na Masozera ya Nyirabakobwa, abo nabo ku ngoma ya Musinga. Nyiramuhendo uwo rero yahatswe na Rwogera agabana imisozi n'inka z'ibiti, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Munigantama. Aramurera akurira iwabo mu bukire kwa nyina. Aho Rwogera rero na Nyiramavugo bamariye gutanga, Nyiramuhenga nawe arapfa. Ubwo hima Rwabugiri na nyina Murorunkwere. Murorunkwere yanga Munigantama, yamuzizaga ko nawe na nyina basuzuguraga. Bidatinze aramunyaga, Munigantama arakena. Murorunkwere yanga kumuha umuriro ngo atishumbusha. Umuriro ni inka ibwami bahaga umuntu banyaze, yaba icyana cyangwa se ikimasa, yamara kuyibona inshuti zigatinyuka kumushumbusha kuko babonye agahenge k'ibwami. Nuko Munigantama arakena cyane, bigeza naho yigira inama yo gukeza Nyirimigabo. Ajyayo, agezeyo Nyirimigabo aramurangarana. Munigantama abuze uko agira, yibuka ko yabanye na Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro ka Sentabyo bakiri abana. Araboneza amusangije ari na Jabana. Agezeyo Gacinya aramuyoberwa. Munigantama aramwibwira, bararamukanya baraganira. Gacinya agira agahinda amufata ukuboko amujyana mu bozi, bamuha amata, ategeka abozi kumusasira, aramubashinga nabo bamwitaho. Bigize bitya Munigantama aba Munigantama wa mbere. Gacinya amuha inka z'ibiti n'umusozi Rubungo, arakira aradendeza. Bukeye umugabo Nzigiye ya Rwishyura nawe aza gukeza Gacinya ahunze Rwigenza kuko yamusambanyirije umugore. Ageze kwa Gacinya, Munigantama amubera ikiraro, aramutunga kugeza igihe Gacinya agabiye Nzigiye inka z'amabuguma ngo azajye kuzigwatiriza. Nuko arazijyana rero, aho kuzigwatiriza arazibangurira zirabyara. Muri iyo minsi Rwabugiri yugama imvura imukarange kwa Nzigiye. Rwabugiri ashima uburyo umugore we Nyirakayogera afata inyana neza. Yewe ngo Rwabugiri ajya kure aramushashisha, basangira ubwuzu, basangira uburiri. Ubwo bwuzu rero butuma Nzigiye agabana umutara wose n'inka zitwaga uruganga n'ingabo Ndushabandi n'abahigi babahirika bari bafite. Nuko Nzigiye arakira aradendeza. Hagati aho rero Munigantama abana n'umugore wa Gacinya birambuye, ndetse amubera Nduhura. Nduhura rero w'icyo gihe nuko umugaragu yajyaga ku mugore wa sebuja, nuko bagasangira uburiri, kakaryana mu nkanda kakaryana no mu ihururu. Gacinya amaze kubimenya arakarira Munigantama, aramunyaga, aramuboha, aramucucura. Munigantama aburi yajya, agumya kuzerera. Bukeye yibuka ko yagiriye neza Nzigiye, ati mfuye kujyayo ndebe uko yangenza. Aragenda amusanga imukarange. Nzigiye yamubonye biramubabaza, akagira rero inzu yitwaga Irudubi yabagamo ibyo bamutuye byose, ndetse n'andi mazu ahakikije akitwa Irudubi. Hakabamo imitsama n'amahembe y'inzovu n'impu z'ingwe ndetse n'amakoro yose bamuturaga. Nuko ashyiramo Munigantama ngo ajye ahategeka. Ibirimo byose rero bikaba bimubazwa. Munigantama nawe arakira aradendeza. Nuko anamugabira umusozi witwaga Kawangire uri muri komine Rukara. Munigantama arawutwara, arubaka, arakira aradendeza. Bitinze Nzigiye amubwira kujyana na bya bintu byabagira udubi, arabyimura abijyana iwe Ikawangire. Haciyeho iminsi ingeso ye yo gusambana na ba mukasebuja irubura, ajya gusambanya Nyirakayogera umugore wa Nzigiye. Umugore aramwangira, ahubwo amurega ku mugabo we ati ubundi nari nzi ko ndi umugore wawe wenyine, sinari nzi ko umfatanyije n'abagaragu bawe. Nzigiye ati ibyo se uvuga ni ibiki? Nyirakayogera ati: "Ni rya shyano ry'umwana w'umugore ryitwa Munigantama ryaje rishaka kunsashisha ku buriri bwawe." Nzigiye abyumvise ararakara ati: "Urabona iyo nyana y'imbwa?" Nzigiye aramutumiza, intumwa imusanga ikawangire, imubwira ko bayimutumye kandi inamuburira ko bamutumiriye kuburana na wa mugore wa Nzigiye ari we Nyirakayogera. Akomaho agatima, agira ubwoba. Ya ntumwa ayiha inka z'imbyeyi ebyiri ati: "Genda uvuge ko utahansanze." Intumwa irahindukira ibikojeje Nzigiye, arushaho kurakara arabisha. Buracya yohereza igitero ikawangire, nuko aragituma ati: "Mugende mumunyage, mumusenyere kandi mumufate mumuzane mumuboshye." Baragenda, bagezeyo basanga Munigantama yacitse yigiriye indorwa. Baranyaga, barasenya, bya bintu byose barabyohereza babijyana i Mukarange. Nzigiye ategeka ko byoherezwa bikajyanwa muri ya nzu y'ahitwa Irudubi. Nuko abari bazi kwa Munigantama bagera kuri ya matongo bakabaza abaho bati: "Mbese ibintu byabaga byakubiswe na Nkubaki?" Abanyakabangire bakabasubiza bati: "Byasubiye Irudubi." Ibintu biza kugabanwa n'uwitwa Nkubana n'umuhungu we witwaga Rwabitenga. Baratunga, baratunganirwa, bamaze kugwiza inka bazita Urudubi. Ubwo rero ibyo bintu byasubiye Irudubi mu mazu ya Nzigiye nibyo byaje kuvaho intandaro yo gutindahara kwa Munigantama. Niyo mpamvu rubanda babifatiyeho umugani turiho dusoma n'uyu munsi, umuntu wikuye mu byiza bakagira bati: "Yewe bya bintu byasubiye Irudubi." Gusubira irudubi cyangwa se gusubiza ikintu irudubi bisobanuye kuzambya ibyari byazahutse, byari byavuye mu kaga bigasubizwa irudubi. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twavuze ku mugani ugira uti: "Ibintu byasubiye irudubi" cyangwa se byasubiye irudubi. Ni umugani dukunda gukoresha, ariko mu by'ukuri se ni umugani waturutse kuki? Niyo mpamvu twashyizeho uru rubuga tugashaka imigani, ibitabo tukabishaka tukabisoma. Tubibutse ko imigani tubasomera ni ibitabo byanditswe n'abahanga. Ni igitabo cyitwa Ibirari by'Insigamigani, akaba ari nacyo gitabo twitiriye urubuga rwacu. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, ni igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980, tukaba turi gusoma volume ya 2. Niba uri mushya ukande kuri subscribe kugira ngo ujye umenya imigani mishya. Nanone kandi niba dusanganwe, shaka umugani cyangwa uwo wifuza uwutwandikire muri comment hasi, hanyuma tuwugushakire tuwukugezeho. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Uca mu ziko ntigushye haje.